Riziki ndamuzi cyane. Riziki ni umukozi w'Imana kandi yahamagawe n'Imana. Imana ivugana nawe. Imana kandi yagiye imukoresha iby'ubutwari. Ahubwo nuko igihe tugezemo muri no minsi abantu benshi badashaka kukuri kugaragara. Haracyari ibihumbi 7 bitarapfukamira Bayali. Abari bagiye kubaza amayibobo, abari bagiye kunywa urumogi, abari bagiye kubuya mu busambanyi, abari bagiye kujya mu businzi. Imbaraga z'Imana, Imana izajya ihita ibafata. Bari basaga nabi, bari bameze nabi. Nabonaga aba bana bari bambaye ubusa, barimo gutaka bavuga ngo isi nimbi, isi nimbi. Ariko muri uwo mwanya nkibona abo bana bavuga ngo isi nimbi, hari abandi bana bari bagiye kujya muri ba bandi, bari bagiye bategereje kujya muri ba bandi basaga nabi. Ariko nagiye kubona mbona ndi muri iryo yerekwa, mbona ibi birenge byanjye ntago byari bikiri ibirenge, ahubwo nagiye kubona mbona nabyo bibaye ibiganza. Mu gihe byari bibaye ibiganza, nagiye kubona mbona muri uwo mwanya bya birenge byanjye byabaye ibiganza bitangiye gutabara abandi bana kugira ngo batajya muri ba bandi. Bishatse kuvuga ngo gusenga Imana no kwegera Imana, haleluya, hari ikintu Imana yakora ku mwana wawe. Wabonaga umwana wawe yaratangiye kunanirana, wabonaga umwana wawe yaratangiye kwigira ikigenge, wabonaga umwana wawe ataragikoreka. Ariko hamwe no gusenga Imana hari igitangaza Imana ibasha gukora ku mwana wawe. Birashoboka ko n'ubu unkurikiranye urimo kunyumva ubona umwana wawe ari hasi araryamye, ariko hari Imana yakora igitangaza muri kano kanya. Hari Imana yamukiza, haleluya. Hari Imana yakiza umwana wawe uburara, hari Imana yamukiza ubona nta bwenge umwana wawe yari afite, ariko Imana ikamuha ubwenge. Imana dusenga irabishoboye, Imana dusenga ifite imbaraga, Imana dusenga irakora, Imana dusenga iratabara, haleluya. Imana dusenga itanga icyerekezo, Imana dusenga itanga uburyo, Imana dusenga itanga gukora, haleluya. Ibyo wabonaga byanze bikemera. Ubwo nagiye kubona mbona rero ubwo abo bana bari aho ngaho, ngiye kubona mbona bino birenge bibaye ibiganza bitangiye gutabara abandi bana kugira ngo batajya muri ba bandi. Bishatse kuvuga ngo muri kano kanya Imana yakora igitangaza hamwe n'imbaraga z'amasengesho. Umwana wawe watangiye kubona bitangiye kwanga, hamwe no gusenga Imana, Imana yakora igitangaza ikamufata. Birashoboka ko ufite umwana warabyaye, ariko umwana guhera uyu munsi ntarimo kujya kwiga, ariko hari imbaraga z'Imana. Marayika w'Uwiteka Imana yamanuka agakora ikintu kidasanzwe, umwana wawe akongera kwiga. Kandi birashoboka ko muri no minsi na minerevare warazitanze, ariko umwana muri no minsi ntago arimo kwiga. Ariko hamwe no gusenga Imana hari igitangaza Imana yakora ku rubyaro rwawe, hari igitangaza Imana yakora yagukiriza umwana, hari igitangaza Imana yakora ku buzima bwawe. Imana tugire neza. Ubwo nkiri muri iryo yerekwa nagiye kubona mbona ninjiye mu rusengero rugari, ariko urwo rusengero nagiye kubona mbona hari harimo ababyeyi benshi. Bababyeyi uko bari aho ngaho mu rusengero, ijwi ry'Imana rirambwira ngo nimbwire ababyeyi bafata umwanya wo gusenga Imana no kwegera Imana. Kandi aba babyeyi uko bazajya basenga Imana bakora n'imirimo y'Imana, Imana izagenda ireba imirimo bagiye bayikorera hanyuma ibatabarira abana, haleluya. Reka nkubwire mama, hari imirimo umuntu akorera Imana, waba ugeze ahantu hakomeye, urugamba rukomeye, ukongera ukibutsa Imana icyo bita imirimo. Uwo bita Hezekiya, Bibiliya ivuga ngo ararwara, ngo agiye gupfa ariko byarangiye. Imana imutumaho umuhanuzi, ariko ngo uyu muhanuzi aragenda, ngo akigera mu nzira, haleluya, ngo abwira Hezekiya aramubwira ngo Imana iravuze ngo tegeka iby'inzu yawe kuko indwara urwaye itazakira. Ariko kubera gusenga Imana ngo agihindukire vure, haleluya. Ngo yibukije Imana imirimo, Imana imwibukira ku mirimo yagiye akora. Bibiliya ivuga ngo Imana ibwira umuhanuzi ngo subirayo ubwire Hezekiya ngo numvishe gusenga kwawe no kwinginga kwawe n'amarira yawe, nicyo gitumye nongeye imyaka 15 yo kubaho. Bivuga ngo mu gusenga Imana hari igihe uyu munsi ushobora kubona byarangiye, ariko hamwe no gusenga Imana igakora igitangaza. Ushobora kuba urimo kunyumva urwaje umwana, ariko kubwo gusenga Imana, Imana ikagura igitangaza. Hari urupfu, Imana ikazana ubuzima. Ushobora kuba urimo kunkurikirana urwaye kanseri, ariko hamwe no gusenga Imana, marayika w'Uwiteka Imana yaza agakora kuri iyo kanseri. Birashoboka ko muri uyu mwanya urimo kunyumva ushobora kuba urwaye umugongo, ariko marayika w'Uwiteka Imana yaza akagukiza uwo mugongo. Birashoboka ko urwaye umutwe udakira, ariko muri kano kanya unkurikiranye unyumve neza, hari Imana ikiza, haleluya. Ngiye mu gusenga Imana nabonye Imana ikora. Nabonye umupapa Imana yagiriye neza, wari urwaye umugongo awumaranye igihe kirekire, ariko dusenze Imana byari 3 za mu gitondo, marayika w'Uwiteka Imana araza aramukiza, haleluya. Iyo ni Imana ikiza. Nabonye umubyeyi ndahantu bita muri Samatare mvuye gusenga Imana, nabonye Imana ikiza umubyeyi yari amaze igihe kirekire arwaye, arimo kugendera ku nkoni, ariko
mugoroba umwe Imana iraza iramukiza arakirana n'uyu munsi ni muzima. Nabonye Imana ikora ibitangaza, nabonye Imana ibohora, nabonye Imana ica inzira, nabonye Imana itanga uburyo. Haleluya. Nkiri muri iryo yerekwa rero umwuka w'Imana arambwira ngo uko ababyeyi bazajya bakora imirimo y'Imana, Imana izajya igenda yibuka imirimo bagiye bakora. Imana itugiye neza. Iyo turi muri iyo mirimo y'Imana birashoboka ko hari umuntu ushobora kuba warambitse, waba ugeze mu rugamba Imana ikakora igitangaza kubera ko hari umuntu wambitse. Birashoboka ko hari umuntu waba waragaburiye, waba ugeze ahantu urugamba rukomeye ukabwira Imana ngo Mana hari umuntu nagaburiye. Birashoboka ko hari umuntu waba waragiriye neza. Haleluya. Wagera ahantu ukavuga ati rero uyu muntu nanjye hari abo nagiriye neza, none mwami w'abami wanyibukira kuki? Hari Imana ijya yibuka imirimo, hari Imana igitabara. Haleluya. Ubwo nabonaga rero abo bana, abo babyeyi, Imana irambwira ngo uko ababyeyi bazajya bakora imirimo y'Imana, Imana izajya yibuka n'imirimo bagiye bayikorera. Imana itugiye neza. Birashoboka ko ushobora kuba ufite umwana wawe ukabona atangiye kunanirana, ukavuga ngo Mana hari abana nanjye nafashije, Imana ikaza igafasha abawe. Kandi reka nkubwire muri kano kanya iyo mirimo yose irakora. Birashoboka ko no waba no mu nzu y'Imana, imirimo y'Imana ni myinshi, wakubura ku rusengero, imirimo y'Imana ni myinshi, wamesera abarwayi, imirimo y'Imana ni myinshi, wajya kwa muganga ugasura abantu. Kandi ngira ngo ubwire ko iyi mirimo ugenda ukora igihe kiragera ya mirimo wagiye ukorera Imana. Haleluya. Ya mirimo wagiye ukorera Imana nayo ya mirimo ikongera ikavuga. Imana ishimwe. Imana itugire neza. Nkiri muri iryo yerekwa rero Imana yabanye nanjye irambwira ngo aba babyeyi ko bazajya bakora imirimo y'Imana, Imana izajya igenda irengera abana babo. Imana itugendeza. Ndongera ngira irindi yerekwa, nagiye kubona mbona abadayimoni benshi bagiye ku bigo by'amashuri, ariko ubwo bari bagiye ku bigo by'amashuri aba badayimoni nta kindi kibajyanye. Satani afite umugambi mubi ku bana, ariko anyuze mu babyeyi. Ukabyara umwana ugatanga minerevare, ukagenda ukamurihira, ariko noneho ngiye kubona mbona hari abadayimoni bagiye ku bigo by'amashuri, uko ababyeyi batanze za minerevare, hanyuma ba bana bakagenda bakiga, bamara kwiga umudayimoni akaza agakoropa ubwenge bw'ibyo bafashe agahita bikuramo. Ngiye kubona mbona abo badayimoni baje ari benshi bagiye ku bigo by'amashuri, ariko umwuka w'Imana arambwira ngo nimbabwire ko ababyeyi bazajya basenga Imana, Imana izajya igenda ibakubitira abadayimoni, Imana izajya igenda igira ibintu ikuraho, izana izindi mbaraga. Haleluya. Ndagira ngo nkubwire mama urimo kunyumva, ndagira ngo nkubwire papa urimo kunyumva, ndagira ngo nkubwire wowe nkurikiranye muri kano kanya, ntukamare umunsi wose cyangwa iminsi 2-3 udafasha abana bawe ngo ubicaze ubasengera Imana, kuko gusenga hari ibintu Imana ikuraho, gusenga hari ibintu Imana irema. Imana itugire neza. Reka mabwire mwebwe murimo kunyumva muri kano kanya, ubutumwa Imana yarabumpaye ngo nimba utambutse, ariko nk'ubu ngubu nanjye mfite abana, ariko hari igihe usanga ibitero byaje biturutse ku badayimoni, kandi gusenga birakora. Haleluya. Reka mabwire kuntu gusenga bikora. Madamu wanjye dufite uruhinja rwujuje amezi 2, ariko indi igeze mu mezi 6 twagiye kubona tukabona madamu yatambuka kumva umwana agiye gutakara, ariko ndamubwira ati humura, hari imbaraga z'Imana, hari imbaraga zituruka mu gusenga, hari imbaraga zituruka mu kubaha Imana. Amen. Madamu nanamubwira ati humura tujye gusenga. Bari batwandikiye na tarasiferi yo kujya Kibagabaga, ariko mfata za tarasiferi nzitesha agaciro, ndavuga ngo Mana naragukoreye, uko nagukoreye umurimo nanjye nkiriza madamu, Imana yaramukijije. Ni kenshi nagiye mbona urugamba rukomeye, ariko kubera gusenga Imana ikagenda igaragaza imbaraga zayo. Haleluya. Mwebwe murimo kunyumva ndabizi neza umutwe ukumereye nabi, urimo kuribwa cyane, ariko hari Imana ikiza. Birashoboka ko urwaye amaguru, ariko hari Imana yakandakanda aya maguru. Birashoboka ko ubabaye cyane mu nda, ariko hari Imana igiye kugukiza mu nda. Haleluya. Kubera ko hari Imana ikiza kandi igakora ibitangaza. Imana tugiye neza. Imana nambwira ngo rero uko ababyeyi bagiye kugenda basenga Imana, basengera n'abana babo, Imana igiye kugenda ibagirira neza. Mwa babyeyi mwe nimwirangara, nimufata abana banyu mubasengere, mufata abana mubashyire imbere y'igitanda mubasengere, mufata abana mubashyire ku mukeka mubasengere, kuko Satani agambiriye kubabaza ababyeyi benshi, ariko aciye mu bana. Ndagira ngo mubwire mama urimo kunyumva, ubyaye umwana akabikirara byakumarira iki? Ubyaye umwana wawe agahora arwaragurika kujya kwa muganga byakumarira iki? Kandi ngire ngo mbabwire ko hari nicyo bita abadayimoni b'inyatsi bagenda banyura hirya no hino, ukasanga ubyaye umwana ari kwirirwa kwa muganga, abo ni abadayimoni b'inyatsi. Ariko iyo wasenze Imana hari ibintu Imana ikora, iyo wasenze Imana hari ibintu Imana ihindura, iyo wasenze Imana, haleluya, Imana igaragaza imbaraga zayo. Kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo nimunyegera nanjye nzajya gute? Nzabegera. Nimuze imbere yanjye nanjye nzagira gute? Nzavugana namwe. Reka mbabwire hari Imana ivuga. Ngiye urimo kubabwira ibi ngibi, ndi mu bantu bababaye
cyane, ndi mu bantu basuzuguritse cyane, ndi mu bantu bataye agaciro, ariko uko nagiye negera Imana yagiye ivugana nanjye. Haleluya. Imana irambwira ngo igiye gukora ibintu bidasanzwe. Reka mbabwire mwebwe murimo kunyumva muri uyu mwanya. Haleluya. Hari ibintu Imana igiye gukora. Ejo bundi nagize iyerekwa, ngiye kubona mbona hari imyanya Imana yashyize ku isoko. Imyanya Imana yashyize ku isoko, nagiye kubona mbona abo bita abakontabure. Aba bakontabure birashobora kuri nawe uri ahantu mu kazi uri kontabure, ariko nagira ngo witware neza, wongere usenge Imana ko hari icyo Imana yagiye gute yakora. Imana tugire neza, ntiwirare, mbese ntiwirare, ntusubire inyuma, ntucike intege, ahubwo ngera wegera iki? Wegera Imana. Hari Imana ikora, kandi hari Imana itabara, hari Imana itanga uburyo. Amen. Imirimo iravuga, imirimo ihindura amateka, imirimo. Reka mbabwire, kujya mu nzu y'Imana, buriya nujya no mu nzu y'Imana, iyo ugenda uvuga ngo Mana nje imbere yawe. Haleluya. Niba ugiye imbere y'Imana, hari uburyo wagiye ubana nayo, hari ibintu Imana iremera mu materaniro. Ijambo ryavuze ngo umunsi abanzi b'Abayuda bari bizeye ko bafite ububasha, ariko birahinduka. Ndagira ngo mwababyeyi mwe munyumva muri kano kanya, dusengere abana banyu, muzana abana banyu tubasengere. Imana ishimwe, kuko gusenga hari icyo Imana yakora. Birashoboka abana kwiga byanze, ariko wabarambikaho ibiganza ugasenga. Birashoboka kubona ko nta nzira, ariko wasenga Imana. Haleluya. Kubwo gusenga Imana hari icyo Imana yagira gute, hari icyo Imana yakora. Nagize iyerekwa, mbona abantu benshi bacitse intege, abantu benshi baracogoye mu nzu y'Imana, abandi bacogoye gusenga, ariko ntucike intege zo gusenga, ahubwo wongere wegere Imana, wongere usenge. Haleluya. Ndagira ngo mubwire, kandi nubwo ubona ko hari ibintu byakurenze, ubona ko wabuze inzira, ubona ko wabuze icyerekezo, ariko hari Imana yaca inzira, hari Imana yakora ibitangaza, hari Imana yagaragaza imbaraga zayo, hari Imana yakwiyereka. Birashoboka ko bari bagiye kugusohora mu nzu, ariko hari Imana yaca inzira ukabona ubwishyu bwo kwishyura inzu. Birashoboka ko ibyo wabonaga bagiye kubiteza cyamunara, yewe ufite ubwoba, ariko hari Imana yaza igahagarara ku byawe, ikabishingiraho, igakora igitangaza. Haleluya. Cya gitangaza Imana yakoze, nawe ukazabwira abantu ko hari Imana ikora ibitangaza. Ibyo bituruka mu gusenga. Hari ijambo rivuga ngo Eliya abwira umugaragu we, aramubwira ngo Ahabu niyurira igare, ngo kuko araza kugwa imvura y'impangukano. Imvura burya iri mu buryo bwinshi, hari imvura icyo bita imvura y'umugisha. Haleluya. Bibiliya ivuga ngo Ahabu yurira igare, ariko imbaraga z'Imana ziza kuri Eliya, aracebura, araguruka. Ndagira ngo nkubwire muri kano kanya, wowe urimo kunyumva, imbaraga z'Imana zikuzeho, ziguterura aho ngaho wari uri. Imbaraga z'Imana zikuzeho, zigukure mu burwayi mazemo iminsi. Imbaraga z'Imana zikuzeho, zigukure mu bushomeri mazemo iminsi. Imbaraga z'Imana zikuzeho, zigukorera igitangaza. Haleluya. Birashoboka ko ufite perime uyibitse igihe kirekire, ariko nta kazi urabona, ariko imbaraga z'Imana zikuzeho zigushyire mu kazi. Birashoboka ko umaze igihe kirekire ubona ibintu byaranze, ariko imbaraga z'Imana zikuzeho, Imana ikora igitangaza. Haleluya. Kuko gusenga Imana hari ikintu Imana igira gute, hari ikintu Imana ikora. Iyo uteye ivi ugasenga Imana, Imana ivugana natwe. Haleluya. Iyo wasenze Imana, hari Imana ivuga. Iyo wasenze Imana, Imana irakora. Iyo wasenze Imana, Imana ihindura amateka. Iyo wasenze Imana, itanga uburyo. Iyo wasenze Imana, inzira zari zifunze zirafunguka. Iyo wasenze Imana, ibyari byariborotse biraborokorwa. Iyo wasenze Imana, haleluya, marayika w'Uwiteka Imana araza agakora ibintu bitangaza. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo na Daniyeli agisenga, marayika w'Uwiteka Imana aramanuka aramubwira ngo Daniyeli witinya, kuko gusenga kwawe kwarumvikanye. Nawe Zakariya arimo gutamba, ari mu rutambiro, marayika w'Uwiteka Imana araza rihagarara iruhande rwa Zakariya, aramubwira ngo witinya, gusenga kwawe kwarumvikanye, kwageze mu ijuru imbere y'Imana. Haleluya. Nawe ndagira ngo usenge muri kano kanya. Turi mu mwanya wo gusenga Imana, kandi turimo kuganira ijambo ry'Imana. Imana irambwiye ngo wari umaze igihe kirekire ubabaye, wari umaze igihe kirekire ufite agahinda, ariko muri kano kanya Imana ivuganye nawe ngo kumaza agahinda. Haleluya. Birashoboka ko muri kano kanya wari ugiye kwigirira nabi, ariko wikwigirira nabi, hari Imana igiye gukora igitangaza ku buzima bwawe. Haleluya. Aba babyeyi twatuma kubwira ngo basengere abana babo, bakora imirimo y'Imana. Imirimo yose ukora yose Imana irayireba, imirimo yose ukora Imana irayibara. Haleluya. Kandi igihe kiragera, ya mirimo wakoze ikongera ikakugarukira, ya mirimo wakoze ikongera ikavuga ati hari imirimo uyu mubyeyi yankoreye,
yankoreye. Imana tugiye neza. Reka babwire abantu benshi muri no minsi bacitse intege, ariko ntago ari igihe cyo gucika intege. Abantu benshi barananiwe, ariko ntago ari igihe cyo kunanirwa. Abantu benshi basubiye inyuma, ariko ntago ari igihe cyo gusubira inyuma, ahubwo ni igihe cyo kwegera Imana, tugashaka Imana tukayegera. Kandi nituyegera Imana tuzajya gute? Tuzayibona. Nituyishaka tuzajya gute? Tuzayibona. Haleluya. Ndibuka ko hari igihe nagiye gusenga Imana, numvaga umutima wanjye ubabaye, numvaga umutima wanjye ufite agahinda, ariko nkitera ivi Imana ivugana nanjye. Habavuganye n'Imana. Haleluya. Kubera ko hari Imana igivuga, yarangiza ikajya gute? Igasohoza. Ndashima Imana ko hari igihe nasengaga ibintu byaranze, inkweto zaransaziyeho, nambaye ubusa, ntagira iyomba, nta cyerekezo, ndi no mu buzima buri wese avuga ati dore ka kantu kavangiwe, dore ka kantu kabuze ubwenge, dore ka kantu kataye umutwe, ariko sinacika intege, ahubwo narushijeho gusenga Imana. Niho ndi gusenga Imana. Haleluya. Imana yavuganye nanjye mbona nta cyerekezo. Imana irambwira ngo izankorera ubukwe. Mu gihe Imana yambwira ko izankorera ubukwe, nabonaga nta nzira. Mu gihe Imana yambwira ko izankorera ubukwe, nabonaga nta cyerekezo, ariko nshimiye Imana ko Imana yankoreye ubukwe, Imana ikangira umugabo. Haleluya. Yewe mukobwa unkurikiranye muri kano kanya, urarambagizwa, igihe cyagera wagiye no mu miryango bigapfa, ariko Imana ivuganye nawe, irakubwira ngo ibyapfuye byarapfuye, ariko ibigiye kuza ntabwo bizongera gupfa ukundi, mu izina rya Yesu. Kubera ko twasenze Imana. Reka mabwire ko gusenga hari ikintu Imana ikora. Iyo abantu basenze hari ibintu bitari biriho Imana irema. Iyo abantu basenze hari ibintu bitari bihari biza, kuko Bibiliya ivuga ngo biremwe none hasi ibya kera. Hari ibintu Imana iremye ku buzima bwawe, hari ibintu Imana ikoze ku buzima bwawe, urabona ko byanze, ariko uyu munsi Imana ivuganye nawe ko ibyanze muri gihe cyashize, uyu munsi bigiye kwemera. Urabona ko upfuye, ariko ntabwo gipfuye, Imana yavuze ngo itanze ubuzima. Urabona ko nta buryo, Imana yavuze ngo Imana itanze uburyo. Urabona ko ibyawe bigiye gutezwa cyamunara, ariko Imana ibihagazeho muri kano kanya, ntago bigitejwe cyamunara, kubera ko twagize gute? Kubera ko twasenze. Kandi Imana ibishimye ko tunyura aha ngaha ngo tubazanire ubutumwa bwanyu muri kano kanya, ubu butumwa bwumve kandi ubuhereze n'undi. Haleluya. Kubwo gusenga Imana hari ikintu Imana igikora. Mwababyeyi mwe dusenge, twegere Imana, tuyegere nayo izatwegera. Haleluya. Ubwo Imana yanyerekaga aba bana basa nabi, n'ibi birenge birimo kugenda biterura bibajugunya inyuma, byari bishatse kuvuga ngo uko tuzajya tugenda dusenga Imana, mwumva buno butumwa turimo kubagezaho, abari bagiye kubazama ibobo, abari bagiye kunywa urumogi, abari bagiye kubuya mu busambanyi, abari bagiye kujya mu businzi, imbaraga z'Imana, Imana izajya ihita ibafata aho bari bageze, bagarukira aho ngaho. Haleluya. Ndagira ngo ngutangarize, urimo kunyumva ukurikiranye ikiganiro, unyumve neza ko hari imbaraga z'Imana, imarayika w'Uwiteka Imana amanutse gufata abana. Abari bagiye kububurara ntago bazongera kubibirara, abari bagiye kujya mu biyobyabwenge ntago bazabijyamo, kubera ko hari imbaraga z'amasengesho, hari imbaraga zihindura, hari imbaraga zirema. Haleluya. Imana itugire neza. Gusenga bitanga uburyo, gusenga bitanga ubuzima, gusenga bitanga imibereho, gusenga bitanga aderesi, kuko iyo wasenze, haleluya, ndagira ngo mwebwe munyumva muri kano kanya, iyo wasenze nta mutima ugucira urubanza, hari ikintu Imana igize igakora ikagaragaza imbaraga zayo. Imana ishimwe kandi Imana itugire neza. Imana itugire neza. Hari umunsi nagiye mwiyerekwa, ngiye kubona mbona abantu benshi, ijwi ry'Imana arambwira ngo abantu benshi ngo bafite umubatizo w'amazi menshi, ariko ntibafite umubatizo w'Umwuka Wera. Ariko nagira ngo mbwire, iyo wasenze Imana, Imana ikumenyesha ibizaba n'ibizaza. Iyo wasenze Imana, Imana ikuza Umwuka Wera, kandi iyo Imana yakuje Umwuka Wera, ni namo Imana igenda iduhishura ibi byose by'ubu butumwa turimo kugenda tubagezaho. Imana itugire neza kandi Imana ibane natwe. Haleluya. Gusenga rero, ndarimo kubabwira ngo dusenge kandi twegere Imana. Ndagira ngo nkubwire, wowe urimo kunyumva, urabona hari ibintu birimo kugenda bikurya ku mubiri wawe, ariko marayika w'Uwiteka Imana aravuze ngo arabihagaritse. Birashoboka ko kugenda ukumva urimo kwishimagura, ariko hari marayika w'Uwiteka Imana uhagarika kwishimagura. Birashoboka ko hari ibintu byose ubona byaribye byanze, kandi birashoboka ko maze igihe kirekire uri ku gisasiro cy'uburwayi, ariko Imana ivuze ko igiye kugukura ku gisasiro cy'uburwayi, kubera ko twasenze iki? Twasenze Imana. Haleluya. Gusenga nta kindi kintu
nababwira uretse kujya gute gusenga. Haleluya. Gusenga bitanga icyerekezo. Abasore basenze babona icyo bita icyerekezo, abakobwa basenze ibintu byaranze babona icyerekezo, abakobwa basenze babona nta kazi aho kugira ngo bajye kwicuruza, data wo twese araza agakora igitangaza akaza akabiyereka. Haleluya. Ibyo bituruka mu kujya gute, bituruka mu gusenga. Haleluya. Kuko Bibiliya itwereka ko n'Abisirayeli basenze bakimwa gusenga Imana, ngo Imana yumva gusenga kwabo, yibuka isezerano Imana yagiranye na Aburahamu na Isaka na Yakobo. Reka nkubwire mama, hari Imana yibuka isezerano. Reka nkubwire papa, hari Imana yibuka isezerano yagiranye nawe. Kandi mu masezerano yose Imana yagiranye nawe, hari iryo yavuze ryo kukurengera, hari iryo yavuze ko izakora ibintu n'ibitangaza. Birashoboka ko muri kano kanya hari ikintu Imana igiye gukora. Birashoboka ko muri kano kanya Imana igiye kuzura n'abapfuye. Haleluya. Hari ijambo Yesu yavuze muri Yohana 11:42, aravuga ngo data sanzwe nzi neza yuko unyumva, ariko abantu benshi barangose. Birashoboka ko hari abantu bakugose, birashoboka ko hari imiryango ikugose, birashoboka ko muri karitsiye yawe abantu benshi bakugose bibaza uko bizagenda. Ariko Yesu ageze kwa Mariya na Marita yavuze ijambo rikomeye, aravuga ngo Lazaro sohoka. Bibiliya iravuga ngo Lazaro asohoka azingazingiye mu myenda amaguru n'amaboko. Yesu ashyiraho icyo bita itegeko, aravuga ngo ni mumuhambure, mumureke agende kuko ni namwe mwagize gute, mwamuhambiriye. Birashoboka ko Imana igiye gukoresha itegeko ibyari byanze bikemera. Birashoboka ko Imana igiye gukoresha itegeko mu banyeshuri bakiga. Birashoboka ko Imana igiye gukoresha itegeko mu barwayi bari barwaye bagakira. Haleluya. Imana ikoresha itegeko. Yesu aravuga ngo ni mumuhore, mumureke agende. Birashoboka ko muri kano kanya abari bazi ko ku buzima bwawe byarangiye, hari igitangaza Imana ikoze ku buzima bwawe. Abari bazi ko byarangiye, Imana itanze ubuzima. Abari bazi ko byarangiye, Imana irabisobanuye. Haleluya. Kubera iki? Kubera ko banye n'Imana, kubera ko wasenze Imana. Haleluya. Gusenga Imana igikora igitangaza. Gusenga Imana byatwambitse impeta. Gusenga Imana yatanze uburyo. Haleluya. Tobe Haleluya. Gusenga naniwe kuvuga gusenga bitanga uburyo. Kandi reka mbabwire mwebwe mu kunyumva, umuntu wasenze amenya amakuru. Tukiri hano kuro, tukiri hano uri umuhanuzi wo muri ADPR ndetse marego n'ubutumwa bukomeye n'ibyanditswe bikomeye. Ari umukobwa witwariza iki, nawe ni umuhanuzi yarahanuye igihe kirekire n'byinshi birasohora. Wewe nk'umuntu mwagiye mwana muri ADPR iki mubona gute? Riziki ndamuzi cyane. Riziki ni umukozi w'Imana kandi yahamagawe n'Imana. Imana ivugana nawe. Imana kandi yagiye imukoresha iby'ubutwari. Ahubwo nuko igihe tugezemo muri no minsi abantu benshi badashaka kukuri kugaragara. Noneho Riziki we iyo Riziki avuga Imana nk'uko Imana yamuhamagaye. Kandi iyo arimo kuvuga Imana yinjira mu cyaha, kuko hari ijambo Yesu yabwiye Petero ngo nkugize umurobyi w'abantu. Ni umuhanuzi w'ifuhe. Nanjye iyo nagiye mu ifuhe, hari igihe wumva ufite icyo bita imbaraga bitewe n'ibyo urimo kubona, ukabona waterura ukajugunya iriya. Ariko iyo wasenze Imana iguha imbaraga. Nuko abantu benshi badashaka abantu bavuga ukuri, bashaka abantu bagenda barenzaho. Hari abantu bangariza iki bakamwanga ngo hanure bikomeye ngagira gute, nawe wabagutse mu mavuta yo kunibona ufite ijambo rikomeye cyane. Riziki muraziranye? Riziki turaziranye, ahubwo muri no minsi nta nomero zo mfite, ahubwo uzazinshakire muvugishe, kuko Riziki naramutumiye kenshi zagiheka aho nagendaga nyobora, kubera amagambo y'Imana afite. Kandi nanjye ndi umugenzi ujya mu ijuru. Nkunda abantu b'abagenzi bavuga ukuri. Buriya niyo ngiye kuri YouTube nkareba abantu, ndareba nkitegereza nkavuga ngo uyu nguyu namutumira akaza akabwiriza abantu ubutumwa bwiza. Ariko nkavuga ngo uyu nguyu we sinagira gute, sinamutumira, kubera ko ibyo avuga ntago ari ububaka. Ariko natumira abantu bubaka umurimo w'iki, umurimo w'Imana. Haleluya. Kuko iyo twubaka umurimo w'Imana dushaka abo tujyana mu bwami, ntago dushaka abo tujyana Gehenomu. Iyo ushaka abo ujyana mu bwami ugira icyo bita ifuhe, ugakanda icyo bita ibibyimba. Riziki rero ndamukunda cyane, nagiye mutumira kesha, ahubwo simuheruka, uzanamunsuhurize niba niwongera no kumubona. Azagwa nimero ze, asigaye no gwa butumwa ari mutanga, ubukomeza ubutaga tugana gusa tunasengera abantu muri rusange. Ubutumwa nani gutambutsa ni ubutumwa bw'abana n'ababyeyi, ko ababyeyi bagomba gusenga Imana
batarangaye, bagafata abana babo bakabasengera cyane, bakaza bagasenga Imana. Kandi waba utanashoboye no kubasengera, ugashaka abakozi b'Imana, haracyari ibihumbi 7 bitarapfukamira Bayali byasengera abana bawe. Kandi kubwo gusenga Imana, uyu munsi turimo gusenga Imana uko marayika w'Uwiteka Imana yanyerekaga ibirenge byanjye byabaye ibiganza birimo gutabara abandi bana ngo batajya muri babandi. Haleluya! Bishatse kuvuga ngo hari abana benshi Imana igiye kurokora batarajya mu bigare. Hari abana benshi Imana igiye kurokora batarajya muri za mayibobo. Hari abana benshi Imana igiye kurokora batarajya mu rumogi. Hari abana benshi Imana igiye kurokora batarajya mu businzi n'ibiyobyabwenge. Kuko babyeyi muri no minsi musenge kandi mucunge n'abana banyu cyane, mubasengere cyane, ariko munabahugure. Hari ijambo buriya Bibiliya ivuga ngo gufata abana ukabigisha, ukabaganiriza, ukababwira ngo mwabana mwe, nubwo mubona turi mu nzu nziza, nubwo tubona turi mu makaro, nubwo mubona turi mu mataje, ariko ntago ari aha twavukiye. Mukabigisha ko ahangaha muri hari ahandi mwabanje. Hari igihe abantu benshi bibagirwaho Imana ibakuye, bagashaka gufata n'abana babo bagashaka kubazamura bakabatereka hejuru, ariko batabibukije aho byavuye, batabibukije ababyeyi ko babibutse ko hari igihe baraye ku birago, batabibukije ko hari igihe babuza y'ubukode, ariko Imana igaca inzira. Ariko ibyo ngibyo uko muzajya mugenda muganiriza abana banyu, Imana izajya irushaho kugenda ibagira neza. Kandi reka mabwire, munyumve mwababyeyi mwe, munyumve kandi munankurikirane. Niba uri umukristo, uri umugenzi ujya mu gihugu cyo mu ijuru, ujye ufata abana bawe baganirize, kandi abana bawe batoze kubaha iki? Kubaha Imana. Kuko aho turimo kugenda tujya ni ahantu habi cyane, ni ahantu hakomeye cyane, handi bavuga ngo umwana bigeza aho umubyeyi ataka ntagire umurengera, bigeza aho umwana ataka ntahagire ugira gute umurengera. Ariko abo bose nubwo twabura baturengera, ariko Imana yo mu ijuru izajya gute? Izaturengera. Imana ishimwe. Turashoje. Bye bye, kandi turi kumwe. Ibindi byose n'ubundi bisobanuro. Ukimura mwuko ndagira ngo ubanze ufate n'umwanya usengera abantu ku butumwa utanze, ubutumwa bw'abana n'ubutumwa nagiye guha, usengera abantu muri rusange, usengera abantu badukurikiye bafite ibibazo bitandukanye, bafata umwanya ukabasengera. Amena. Ndumva nshaka gusengera aba bana n'iyi miryango y'aba babyeyi n'abana babo, ndumva nshaka kubasengera mfukamye, kuko hari imbaraga zituruka mu gusenga, kandi imbaraga z'Imana zijya zimanuka, Imana igakora. Mwami Yesu Kristo wa Nazareti, Imana ifite imbaraga kandi Imana ifite ubutware, Imana ifite ububasha n'ubushobozi. Duhagaze mu mbaraga duhabwa n'Imana. Yesu Kristo wa Nazareti wahamagaye abigishwa bawe 12, urababwira ngo mbahaye ubutware n'ubushobozi bwo gukandagira inzoka na sikoropiyo. Nanjye ndasengera aba bana bose mu izina rya Yesu, mu gihugu cy'u Rwanda, bari i Burayi, bari mu bihugu bitandukanye. Ndabasengeye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, nirukana umwuka wose w'abadayimoni watera abana. Ndawirukanye mu izina rya Yesu, ndawunanije mu izina rya Yesu. Kandi sengeye aba bana, ndabasengeye abari banze kwiga nibajye ku ishuri, abari bananiwe nibakorera imirimo bitangaza, abari barwaye nubakize, kuko turabona Satani yateje ibitero byinshi by'uburwayi mu bana, ariko ndategetse mpagaze mu butware mpabwa n'Imana, ndategetse aba bana nibakire mu izina rya Yesu. Ibitahindukaga nibihinduke, ibitatuzaga nibituze. Turagushimiye kubakijije, turagushimiye kutanze n'ubwenge mu bana, kandi turagushimiye ko wirukanye abadayimoni ku bigo by'amashuri bari bahagurukiye abana kugira ngo bige babure ubwenge, ariko turagushimiye ko ari marayika w'Uwiteka Imana amanukiye gutanga ubwenge mu bigo by'amashuri, mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Urakoze cyane, turagushimiye. Reka nsabe mukore subscribe, mukore share, mukore like, comment zirakenewe. Urakoze cyane. Za telefone zawe zitanga na za telefone zanjye ni 0788 41 27 48 0788 41 27 48. Murakoze ba